Guhaye ikaze kuri zone 250 aho ugiye kubana nanjye Lodson Pool. Aha ngaha rero nakininje kukubwira usibye kuza kukubwira iyi nkuru iri gucicikana ku mbuga zitandukanye. Ese byagenze gute Perezida Kagame yiseguye ku munyamakuru ufite ubumuga wamugejeje ikibazo yahuriye nacyo I Kigali? Umukuru w'igihugu Paul Kagame yiseguye ku munyamakuru ufite ubumuga ukomoka muri Tanzania ariko ukorera televiziyo y'umugongereza wamugejeje ikibazo cy'uko amaze iminsi itandatu adasohoka muri hoteli kubera ko afite ubumuga. Uwo munyamakuru ni umwe mu barenga 600 bakurikiye imirimo y'inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bo muri Commonwealth program yasojwe ku wa gatandatu. Mbere yo kubaza ikibazo cye yabanje kuvuga ko afite ubumuga ashima Commonwealth yatumye agera mu Rwanda akabona uburyo rwateye imbere. Yavuze ko kandi kubera ubumuga bwe amaze iminsi 6 muri hoteli I Kigali atabasha gusohoka. Yabajije Perezida Kagame icyo agiye gukora nk'umuyobozi wa Commonwealth mu kwita ku buzima bw'abafite ubumuga ndetse garuka no kuri Samoa izakira inama itaha. Abaza Minisitiri w'Intebe wayo niba hari gahunda zahariwe kwita ku bafite ubumuga ku buryo yazagiye nta mpungenge. Perezida Kagame kandi yabanje gusaba imbabazi uwo munyamakuru amubwira ko ubusanzwe u Rwanda rwashyizeho inzego zitandukanye n'ingamba zihariye mu kwita ku buzima bw'abafite ubumuga. Yagize ati "Mbere na mbere ngomba kugusaba imbabazi nkabikora nkanjye ku giti cyanjye ariko no ku ruhande rwa guverinoma mpagarariye mu buryo busanzwe kandi wenda warabyumvise cyangwa suzanabibona mu bundi buryo twashyizeho ingamba zigamije gukemura ibibazo by'abafite ubumuga harimo no kubaha ababahagarariye mu ntego ishinga amategeko barahari rwose narebye mu bindi bitandukanye bashyirirwaho ibikorwa remezo bigenewe abafite ubumuga birahari rwose wenda ntabwo biri hose." Perezida Kagame yavuze ko mu Rwanda hari ibikorwa remezo ko ndetse hari n'ubushake gusa rimwe na rimwe usanga abantu bakwiriye gushyira mu bikorwa ibigomba gukorwa bashobora kutabyubahiriza uko bikwiye. Ubwo Perezida Kagame yasabaga imbabazi uwo munyamakuru bamwe mu banyamahanga bari mu cyumba bahise bakora ibimenyetso byerekanaga ko bishimiye uko kwicisha bugufi agasaba imbabazi uwo munyamakuru witwa Ayubu Kemuzi akorera ikinyamakuru New Dawn Africa yabwigiye ko ari cogamu ya 10 yitabiriye ndetse ko rwose mu gihe akiri muzima adashobora gusiba iyi inama na rimwe. Yavuze ko yageze mu Rwanda agacumbika muri hoteli iri mu mujyi wa Kigali ku Gisimenti kuko afite ubumuga ngo hoteli yagerageje kumwitaho uko ishoboye ikanamuha n'umuntu umwitaho by'umwihariko. Ikibazo cyabaye ubuzima bwo hanze ya hoteli ngo ntabwo yabashaga gusohoka ngo abe yagira hajya kuko atari kubona umusunika mu igare cyangwa se aho agiye kwinjira ngo abone umwinjiza. Yavuze ko inshuro nke yabashije gusohoka aho yageze atabonye ubufasha bukwiriye gusa ko hoteli yo yari yakoze ibyo ishoboye byose. Yabwigiye ko mu myaka 3 ishize aribwo yagize ikibazo icyo gihe ngo yari muri Nepal ari gukora documentaire aza kugwa ku musozi yarimo agira stroke. Ubu agendera ku kagare gusa byahungabanyije imikorere ye kuko bisaba ko aho agiye hose aba afite umuntu umusunika. Yavuze ko u Rwanda rukora byinshi cyane ndetse ko rwose na serivisi yawo kuri hoteli zari nta makemwa ariko ko ikibazo cy'uko adashobora kubona umufasha hanze ya hoteli cyamubereye ingorabahizi. Umukuru w'igihugu yavuze ko u Rwanda rwashyizeho uburyo bwinshi cyane bwo kwita ku bafite ubumuga kugera n'aho bahagarariwe mu nteko nshingamategeko. Perezida Kagame kandi yiseguye kuri uyu munyamakuru nyine wamugejeje iki kibazo yahuye nacyo cyaturutse ku kuba afite ubumuga. Abanyamakuru bakorera itangazamakuru ry'imbere mu gihugu no mu mahanga bari bitabiriye iki kiganiro. Abafite ubumuga ni abantu nabo rwose bashoboye cyane tugiye kugendera mu Rwanda n'ubundi aba bafite ubumuga nabo bigaragara nk'uko Perezida Kagame yabivuze aba bantu bafite ubumuga mu Rwanda bitaweho rwose bahabwa agaciro nk'abandi ndetse nacyo leta idakora ngo ibereke yuko rwose nabo ari Abanyarwanda ndetse ari abantu nk'abandi. Aha ngaha reka nze nkubwira ngo Uwimana Jeannette wegukanye ikamba ry'umukobwa wahize abandi mu bafite umushinga mwiza ni umwe mu bakobwa bihariye mu mateka y'irushanwa rya Miss Rwanda kuko ari nawe wa mbere wabashije kuryitabira afite ubumuga bwo kutumva no kutavuga.
Urugendo rw'uyu mukobwa rwatangiriye Butare ubwo yiyamamarizaga mu ntara y'Amajyepfo, agakundwa na benshi ndetse abantu benshi bakamukundira ko yitinyutse muri urwo rugendo rwose muri uwo muryango w'abandi bose yari ahagarariye. Nakabuze ubwo hatoranwaga ugomba kuba Nyampinga w'u Rwanda, uyu mukobwa yasubije neza cyane ndetse mu bigaragarira amaso yari afite abakunzi ntagereranywa bari baje kumushyigikira. Banerekana amarangamutima yabo nyuma yo kubura ikamba abakunzi be bahamyaga ririmo Miss Rwanda cyangwa se Miss Popularity. Uyu mukobwa yahawe iry'umukobwa ufite umushinga mwiza, maze mu magambo y'ibyishimo avuga ko anyuzwe rwose n'iryo kamba. Mu kiganiro uyu mukobwa yagiranye n'Inyarwanda kimara kubona ikamba, yavuze ko yishimye cyane kuko imbere atari azi ko azatwara iri kamba bitewe n'uko hari abantu benshi bari kwiriye koko. Yagize ati "Ndumva nishimye cyane kuba mbaye Most Innovative Project, biranshimishije cyane rwose. Yego, narabibonye ko abantu banyishimiye, mbere ntabwo nari nzi ko nzatwara iri kamba kuko hari abantu benshi cyane b'abahanga bafite imishinga myiza. Ntabwo nzi impamvu natsinze, ariko kuba ari ngitsinze amahirwe nayanjye nyine ndishimye." Uyu mukobwa mwiza n'ubundi Uwimana Jeannette ubwo yari imbere y'akanama nyemunamaka, uyu mukobwa yavuze ko igihembo ahawe agituye abantu bose bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Agira ati "Umushinga wanjye ahanini ni uwo guteza imbere abantu bafite ubumuga, ngaragaza ko abantu dufite ubumuga dushoboye natwe. Ntabwo uzakora kuri njye gusa, ahubwo uzafasha n'abantu bafite ubumuga muri rusange, kandi ari njye ari nabo bafite icyizere nk'icyanjye, bose tuzungukira ku mushinga wanjye." Uwimana yishimiwe na benshi ku mbuga nkoranyambaga, bamwe banasaba ko yazahabwa ikamba rya Miss Popularity ku ikubitiro mbere y'uko hafatwa umwanzuro wo kuba yanakwambika ikamba rya Miss Rwanda 2022, ariko birangira twaye irya Miss Innovative Project. Mu mezi atanu ashize byari bisanzwe ubwo Papa Francis yatangiraga kwirinda guhaguruka ndetse bifatwa rwose n'ikibazo cyoroheje. Nibwo yatangaje ko afite ikibazo mu ivi, ariko yongeraho ko ibyo bidatunguranye ku bantu bageze mu zabukuru, ndetse ko rwose icyo gihe yavugaga ko ari ikibazo kitazatinda. Icyakora muri Mata yareru yavuga ko ivi rye ry'iburyo ritarakira bidatinze, yatangiye kugendera mu igare ry'abafite ubumuga, ndetse igitondo kimwe abwira imbaga y'abitabiriye misa ko bamwihanganira kuko atabasha guhaguruka ngo abasuhuze uko bisanzwe. Uyu musaza w'imyaka 85 ubuzima bwe bukomeje gutuma benshi bamwibazaho n'ahazaza he ku murimo wo kuyobora Kiliziya ubushyo bw'Imana. Baribaza niba adashobora kuba yahitamo kwegura. Abakurikiranira hafi bya Kiliziya Gatolika ingingo yo kwegura kwa Papa Francis barimo kuyivugaho bakomeje bitandukanye n'imyaka yabanje. Inyuma yo kubagwa mara byiyongera no kuba agendera mu kagare n'icyemezo cyo kuwa 27 Kanama cyo gushyiraho abakardinali bashya 21 barimo 16 munsi y'imyaka 80. Kuba Papa Francis yaratoranyije abakaridinali barimo 60% by'abashobora kumusimbura, ni n'ingingo ishingirwaho yuko yaba yitegura kuva ku mirimo ye. Umwarimu wa teolojia muri kaminuza ya Villanova, Massimo Fagioli, avuga ko Papa Francis abizi ko arimo kwitegura kuva ku ntebe yo kuyobora Kiliziya Gatolika. Ati "Kigaragara neza ni uko igihe nyine cyo kuyobora Kiliziya Gatolika kigeze ku mpera, aho no kwegura bishoboka cyane. Ibyo kwegura kwa Papa Francis binahuzwa n'uko akomeje gusubika ingendo zitandukanye yari afite. Kuri ubu yahagaritse urugendo yagombaga gukora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo na Sudani y'Epfo kubera ikibazo nyine cy'uburwayi bwo mu ivi. Urugendo rw'uyu mushumba muri Afrika rwari ruteganyijwe kuva tariki ya 2 Nyakanga kugera ku ya 7, azaba ari kumwe n'umuyobozi mukuru w'Abangirikani ku isi, Justin Welby. Itangazo rya Vatikani rivuga ko uru ruzinduko rwasubitswe kubera uburwayi bw'ivi, riti kubw'ubusabe bw'abaganga ndetse no kwirinda gusubiza inyuma intambwe imaze guterwa mu buvuzi bw'ivi rye. Umushumba mukuru yasabwe kwimura urugendo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo na Sudani y'Epfo rwari ruteganyijwe hagati ya tariki 2 na 7 Nyakanga, rwimurirwa ku itariki zatangazwa nyuma. Kuba yakwegura si igitangaza kuko n'uwo yasimbuye yareguye.
Byakora hari abasanga ashobora guhatiriza nk'uko Papa Benedicto nawe yasimbuye akiriho. Uyu mukambwe ubafite imyaka 95 yamaze yeguye iruta iyo yamaze ari papa. Kuba kiliziya yagira abapapa babiri beguye baba I Vatikani, hari ababona cyabari ikindi kibazo. Wakoze kunkurikira, giribe byiza, uri kumwe na Rodson Paul.